nongeye kubasuhuza kandi mbifurije gukomeza kugubwa neza mwe bakunze Rutonde TV kugira impagarike n'ubugingo. Imana ikomeze ibarinde. Kuri ubu ngubu rero inkuru nkuzaniye ni inkuru itari nziza cyane, ni inkuru ivuga ku mpanuka yabereye mu karere ka Rubavu, aho impanuka yaje kuba ifunga umuhanda Nyabihu Rubavu nk'uko polisi y'u Rwanda yaje kuba ibitangaza. Impanuka rero yabaye kuri uyu wa gatanu tariki ya 22/2/2022, aho ari ikamyo yari ipakiye ibyuma imanuka mu karere ka Rubavu igeze ahitwa Nyakiriba iza gukora impanuka ituma umuhanda ufungwa, byatumye na polisi y'igihugu itanga isohora itangazo ivuga ko uyu muhanda kuri ubu ngubu ufunzwe kandi ko utaki nyabagendwa ko abakoresha uyu muhanda bava mu karere ka Rubavu berekeza mu karere ka Nyabihu cyangwa se bava mu karere ka Nyabihu berekeza mu karere ka Rubavu ko bakoresha indi mihanda, kuko n'impanuka rero yabereye mu karere ka Rubavu ahazwi nko mu murenge wa Nyakiriba, aho yamanukaga iri hafi kugera mu murenge wa Kanama, aho imodoka yaje kuba ikora impanuka igafunga umuhanda. Yari kamyo rero yari itwaye ibyuma, aho yaje kuba ifunga uyu muhanda. Iyi modoka yakoreye impanuka ahantu hari hasanzwe hazwi, hasanzwe habera impanuka kuri uyu muhanda wa Rubavu, aho aha hantu busanzwe hari ikona imodoka zisanzwe zikoreramo impanuka, ariko kuri ubu ngubu rero ikamyo ikaba yaje kuba ikora impanuka igafunga uyu muhanda. Polisi y'igihugu rero yaje kuba isohora itangazo muri iki gitondo imenyesha abakoresha umuhanda ko habaye impanuka, ko uyu muhanda utakiri nyabagendwa. Itangazo ryavugaga ko kuri ubu ngubu uyu muhanda uturuka mu karere ka Nyabihu werekeza mu karere ka Rubavu hazwi nko muri Nyakiriba habaye hafi. Polisi y'u Rwanda kandi yatangaje ko muri iyi mpanuka hakomerekewemo abantu 8, kandi ko bari gukora ibishoboka byose kugira ngo iyi kamyo ize gukugwa mu muhanda wongere ube nyabagendwa. Kuri ubu ngubu rero uyu muhanda kuri ubu ngubu ukaba ari nyabagendwa, ndetse iyo modoka ikaba yakuwe mu muhanda. Ibi rero byatumye kuri ubu ngubu uyu muhanda ubwo aba bawukoreshaga bakoreshaga indi mihanda ishamikiye aho ngaho ya kugira ngo bagere mu karere ka Rubavu, aho bakoreshaga umuhanda unyura kuri gereza ya Nyakiriba ndetse n'undi muhanda akanzenze umanuka usasamana ugahinguka mu mujyi wa Rubavu. Ababonye impanuka iba bavuze ko iyi modoka bigaragara ko yaje kubura feri, aho yafashe feri bikanga bikaza gutuma iyi modoka ikora iyi impanuka igeze muri rikoni ryo muri Nyakiriba. Kuri ubu ngubu rero abajya mu karere ka Rubavu baramenyeshwa ko ubu muhanda wamaze kuba nyabagendwa, ko imodoka ziri kugenda nta kibazo. Rutonde TV aho tugenda tukugezaho amakuru yagezweho, nkaba ngushishikariza gukora subscribe, aho utarakanda subscribe. Ciao ciao Rutonde TV.